ntabwo yaje kurengera abatutsi, ntiyaje kurengera abahutu, yaje kurengera agatsiko gatoya ke kugira ngo akunde yigwizeho ibyiza by'igihugu abanyarwanda benshi bakomeze barire mu myotsi. Akaba ariyo mpamvu nasaba abanyarwanda amoko yose ko bashyira hamwe bakubaka u Rwanda, Urwanda ruzira ubuhunzi, Urwanda ruzira umwiryane, Urwanda rw'inyabutatu nyarwanda, aho buri munyarwanda wese azagira ijambo azibona mu gihugu, niko mbibona. Ariko ntabwo kuvuga ngo yaje kurengera ubwoko, nge ntabwo ariko mbibona. Urakoze cyane Madame Esperance. Na akabazo kanjye kamatsiko, urabona akenshi nk'umuntu wari umaze guhura n'ibibazo wahuye nabyo, ndetse rimwe akabona abamubwiraga ko baje kumucungura akabona batangiye ku nibo ba mbere bamusahura barabyina intsinzi, we ari mu gahinda. Biragoye kubona abantu bari kubyina abandi bashyingura. Hari nabo babazaga ngo ese uwo warokotse ute, ese hari uwakubaje ngo warokotse ute? Madame Esperance, oya, ntabwo ngiye kubeshya, nta wigeze ambaza ngo narokotse ne, kuko abansanze gakurazo uko narokotse barabibonaga, ntabwo bigeze babimbaza rwose. Ubwo se watekerezaga iki igihe wabaga urebana n'abo bishi udashobora kuvuga? Hari umwe mu bagore bazwi cyane b'Umunyamerika w'umwirabura witwa Maya Angelou, aravuga ngo nta kintu burya ngo gitera kibabaza cyangwa se gitera gahinda nko kubana inkuru itaravuzwe. Wari wifashe ute ureba bishi ubabona mu maso yawe udashobora kubabwira ko bakwiciye, udashobora gushingura, udashobora kurira, udashobora gukora ikiriyo, noneho bo bibereye mu nsinzi ahubwo ari bo babaye ikibazo? Ni wabyitwaye mu mute muri iki gihe? Nye Pascal, ndumva ntabwo ndi busubira inyuma cyane, kuko nagize abantu bamburiye cyane sirituki indi hari agakurazo hari nk'ibyo nakubwiraga nti na no muri ambasade baratuburira, hari abambuririye barambwira bati aba bantu iyo bakwiciye akenshi nawe barakwica. Bati rero ugomba kwerekana ko wishimye, ko nta kibazo ufite, ariko niba ari ikintu kibabaza ni uguhorana agahinda ku mutima. Najyaga numva nti igihe kizagera nsohora agahinda kanjye. Hari umudamu wigeze kuza nkora ku rukiko, ntabwo ndi bumuvuge, nawe bari baramwiciye, noneho ariko we yari umuhutu, noneho turaganira, ariko nari nakoraga muri roketi icyo gihe, twaganiriye turi babiri, noneho arambwira ati ese burya namwe mwahuye n'ibyo bibazo? Namwisanzuyeho kuko nari nzi ko bari baramwiciye umugabo we yari n'umuntu wari ukomeye. Ubwo ndagarukira aho ngaho, noneho arambwira ati namwe n'ibyo bibazo mwahuye nabyo? Nuko ndamubwira nti ati yo ati nari nzi ko ari twe twenyine. Noneho sinzi umuntu wahise, noneho turaceceka, ahita anagenda tutarangije kuvugana. Ariko urumva byabaga ari ibintu byo guceceka, uvuga uti ntasitara ntagira gute, nta muntu wari. Ese Pascal, uzi ko navuye mu Rwanda imyaka nahamaze, histoire yanjye nta bantu bari bayizi. Ntabantu bari bayizi, nkubwiye ko hari na bamwe bo muri famiye benshi batari bayizi, kuko nabonye abantu bangiriye inama barambwira bati ugomba kwerekana ko ari umuntu wishimye, yuko abantu benshi bari bazi ko umwana wangishwe n'interahamwe. Kuko hari n'uwigeze kumbwira rwose muri FPR, arambwira ati nihazagira umuntu wari uzi umwana akubaza uko byagenze, uzajya umubwira ko umwana wishwe n'interahamwe. Niko rero byari bimeze, ariko birababaza,
ariko iyo maze gusohora bya bintu bikurimo ugatangira kubivuga wumva uruhutse. Nge nduka bwa mbere naryamye ndasinzira, naganiye n'abantu les enquêteurs barusha, twaganiriye toute la journée histoire, noneho tukavuga tugaceceka, tukongera tukavuga tugaceceka, nibo bantu twabanje kuganira bwa mbere. Noneho ngenda nganira nabo kugeza ngeze hano, nabwo kugeza nishoboye kuvuga kuri za interineti, unandika igitabo. Nibwo nagiye numva ko ndi umuntu, ariko burya ni nk'umuti, ni ibintu bivura. Niyo mpamvu numva nsaba abantu bose bahuye n'ibibazo ko bazajya bagerageza bakavuga kumva ko aruhutse, kandi no kugira ngo tujye twumva n'agahinda k'abandi, kuko nta niba narapfushije umwana nkababara, na wa muhutu wapfushije umwana nawe arababaye, na wa wundi wapfushije ise cyangwa nyina nawe arababaye. Abanyarwanda tujye twumva agahinda k'abandi, tukazirikane ne kumva ko ari njye wababaye, ko ari njye wagowe njyenyine. Niko mbibona Pascal. Ihangane kandi komera, ndakumva. Nubwo njyewe ntawenda ntari umubyeyi ngo nakujya mu kigero cyawe, ariko abakunzi baradi bumwe harimo ingeri nyinshi, hari ababyeyi mungana, hari n'abukuriye, hari n'abakuruta. Tekereza ko bose ifatanije nawe kandi baragukunda. Ihangane komera, ntabwo biba byoroshye. Iyo rero wari mu bihe bikomeye, Sheja yari umwana ufite barumuna be, ese niba hari abari, ese abana bo wababwiye iki? Niki wabwiye abana mu by'ukuri? Abana barabizi mbere kubyakira byarabagoraga, ariko barabizi. Abatoya hari abatoya batamumenye, ariko hari ikintu kigeze kuntungura. Hariro 5 juin, noneho umwana hano muto mfite itariki yayifashe mu mutwe, naye nagiye ku mashuri yabo. Twari tugiye gutegura amashuri, bagomba kuzatangira tujye kubona na n'umwarimu w'ikigo. Noneho arataha acana amabuji, acana indabo, noneho dusanga apfukamye iruhande rw'izo ndabo, yanditse ngo Sheja uruhukire mu mahoro. Ibyo bintu yabyanditse ntaratangira kugira ibintu mvuga. Noneho numvise ikintu ariko ndaceceka ndiyumanganya, nuko hasi arandika ati nubwo ntakumenye atari kuruhukire mu mahoro. Nuko noneho nibwo nyuma nibwo nagiye ntekereza ndavuga ni mbo ngomba kugenda ngira ikintu nsohora cya histoire, ntangira nibwo natangiye kuvuga kwikondera, nandika igitabo, temoignage yanjye itangira gusohoka. Nuko abana ariko barabizi, narabibaganirije ku buryo hari n'igihe twicara abate bakambaza batese yari ameze ate, yari umuhanga mu ishuri, yifataga ate, ukabona ko wumva ko bashaka kumumenya, ariko barabyakiriye. Gusa abatoya barambwiye batese bishoboka ko bakwica abana, kuko n'abana bakuriye inaha ngaha, ukumva ko ari ibintu batumva, ariko babonye n'izindi ngero nyinshi barabyakiriye bameze neza. Ihangane kandi kumera, nyine radiyo umwe yifatanije nawe ndetse n'abandi babyeyi barayi ahantu hagiye hatandukanye. Hari benshi batabashije kuvuga inkuru zabo nk'uko Mayangira yabivuze, zababereye nightmare cyangwa se iterabwoba cyane ijoro
ntibashobora, hari n'abadashobora kubibwira abana, bakibeshyera ibintu byose bakivuga ngo ni interahamwe, kubera kubutinya kubwira abana wenda ngo batasohoka hanze nabo bakabivuga. Ariko abo babyeyi babana na kugahinda, kuri uyu munsi radiyo ubumwe rwose yifatanije namwe, turabazirikana umunsi ku munsi, nubwo amajwi yanyu adashobora kuvuga cyane ngo yirengere kubera situasiyo murimo, ariko turabumva aho muri, ni mukomere, turabakomeje muri izi mpera za 2020. Radio Ubumwe irabakomeje, kandi na Madame Esperance ari ntari hano nkawe, ahubwo ari hano mu izina ryanyu. Abo bose tutashobora kumenya amazina yabo babana, abo ngabo nyine, kuko hari abagabo biciwe abagore, hari abagore biciwe abagabo, hari abagore batakaje abana, ababyeyi, umuryango mu by'ukuri wakozweho, si nka Madame Esperance nkawe wakozweho. Murumva ko n'abana batabashe kumenya sheja bakozweho, n'umuryango wakozweho, n'igihugu cyacu cyakozweho. Rero turabazirikanye kandi turabakunda. Madame Esperance rero hagumije haje ubutumwa bwinshi, ariko ubutumwa bwinshi ni ubugushimira. Nk'uyu nguyu we yaravuze hano muri komantere, aravuga ati Madame Esperance turagukunda, ujye ubimenya ko tugukunda. Madame Esperance rero abantu baragukunda, abantu baragukunda, kandi komera, komera, uzagumye urame, ubeho, utumye uduhanure, utubwire ibyo wabonye, wowe ushobora kuvuga, uhagarariye benshi, uhagarariye imiryango myinshi. Hari n'imiryango yazimye, hari imiryango yagiye izima rwose, ikazima pe, ntihagire usigara, ndetse n'usigaye agakena ntanamenye n'ibyabaye, akaba ahangayikishwe no kumenya no kwibaza ati se ni iki cyo kurya gihari, ni iki. So muri rusange rero Madame Esperance, ni iki mu by'ukuri wabwira FPR ikomeje kwisha abantu, ikomeje kubarigisa buri munsi? Radiyo Ubumwe ivuga abantu barigishijwe, kumva buri munsi utabariza abantu, mu by'ukuri ni ubuhe butumwa muri izi mpera z'umwaka wa FPR? Urakoze cyane Pascal, njye ndagira ngo mbwire FPR Inkotanyi yuko igihe cyari kigeze ngo barekure ubutegetsi, kuko kuyobora byarabananiye. Ntabwo ndi ubasabe ngo bareke kwica, kuko kwica nibyo bagize umuti. Noneho niyatakwicishije imbunda, bicisha abaturage inzara, kuko bikubiye iby'igihugu byose. Wajyaga mu Ruhengeri za Gisenyi ugasanga barejeje, ugasanga ibiryo ku muhanda, ariko abaturage barashonje, abaturage barakennye. Noneho hari umutekano wo w'inzara, ntabwo watekana ushonje, hakaba n'umutekano wo gukubitwa, wo kwamburwa, hari n'ibi byo kwambura ngo abantu butaka bwabo. Banyarwanda, gakondo ni yanyu. Ese ngo niba ngo ku itariki niba ari 31 ngo batazaba barabaruje ubutaka ngo buzajya ngo buzamutungo wa leta. Ariko igihe mwibuye abanyarwanda, ntabwo munanirwa koko. None se abantu, noneho nkabwira na zino mpunzi ba akiruka nkangwa aragiye ngo agiye gukurikirana ibyondo. Ntabwo twataye bike, ariko turiho. Ni mwebwe muha ziriya FPR, ni mwebwe mubaha ingufu. Ko ari ibyanyu, kuki mugomba kujya kubapfukamira kumungo kugira ngo babahe ibyanyu? Umutungo ni uwanyu, ntabwo bazabishyira ku mapine nimubihorere. Ariko igihe kizagira nabo babite, nk'uko babyirukanyemo n'abandi, nabo bazayivamo ku bufindo. Hari n'ikindi kintu cyambabaje. Kagame rwose agomba gushyingira abana be, bagateka bagatunga bagatunganirwa. Ariko se iyo avuga ngo
ngo yabonye umwuzukuru ngo yashingiye harya kwa Rwigara ntabwo bari barabyaye kwa Karegeya ntabwo bari barabyaye bano bahutu bose ndikamvuga abahutu bose nako benshi ntabwo bari barabyaye yamariye ku icumu n'abatutsi ngeze ntabwo nari nkeneye yuko sheja nawe nk'umwuzukuru n'abandi n'abandi urica abana b'abandi warangiza ngo washingiye warangiza ngo wungutse ngo wungutse natwe twari dukeneye ku miryango yacu nayo yunguka nk'abasaba abanyarwanda muzirinde guhora muzirinde inzika ndetse ahubwo twebwe tuzashyireho ikintu cyo kubabarira nicyo navuga ikindi kintu navuga ni kuriya kuntu abanyarwanda nukugeza nuko barimo babambura ibyabo wajyaga igitarama bakakubwira bati ibijumba byiza by'igitarama nyumbati myiza y'igitarama ariko ibyo byose byaracitse byose byigaruriwe n'agatsiko kugeza naho Nyiramongi acuruza ifu y'imyumbati ya Kinazi abyambuye umuturage ariko koko Nyiramongi na Kagame muzahaga ryari koko ngaho izi ngo esanse ni yanyu ama ntuza ifu ni yanyu amazi ni ayanyu ubutaka ni ubwanyu ese koko imyaka 26 mwiba abantu ubu ngo hari imisoro ngo hari umutekano ese uwo mutekano kuba arimo ngo hari ejo hari umuntu bambwiye ngo niba ngo ahantu ku Kibuye irubengera ngo basigaye bambura abagore n'abadamu amasakoshi kuva mu masaa 9:00 n'umuntu wampamagaye yambwira ati nyamuneka mutuvugire irubengera bimeze nabi uwo mutekano mwishyura n'uwiki kandi babambura kandi babiba umutekano muri shyuru wiki bati irondo ayo basirikare mwashyizeho umuturage arajya kurara irondo ry'iki kandi ishyura umutekano koko bati ko korona yamaze abantu ngaya amafaranga batanga kandi ayo mafaranga ejo wundi babonye ifashanyo bashyizeho agaciro ariko umuturage wo mu Rwanda arakennye nigeze mwumva mu Rwanda abanyarwanda barwara amavunja koko nigeze mubibona za bwaki iki barangiza ngo niterambere ariko agatsiko kazanye iteranyuma ntabwo ari iterambere ikintu nge nagira ngo mvuge nuko abanyarwanda bari bakeneye igihugu cyabo ntabwo ari icy'agatsiko ni igihugu cya buri munyarwanda umuntu umutwe umututsi buri wese ni gakondo yacu ntabwo nongere mbisubiremo ntabwo igihugu cy'u Rwanda ari umurage Rutagambwa yasize araze Kagame cyangwa se murefu yaraze Nyiramongi u Rwanda ni urwacu banyarwanda rero birasaba ko buri wese umuntu umutwe umututsi agomba kumva igihugu ari cye akagiharanira kandi tugashyira hamwe amoko yose ababwira ngo amoko ntabaho amoko arahari ikibi nicyo bayakoresha umuhutu umutwe umututsi bose n'abanyarwanda bagomba gushyira hamwe tugashaka igihugu cyacu igihugu tuzibonamo tukazakibanamo mu mahoro nta numwe uhejwe buri wese biramureba ngira ngo nicyo nakubwira Pascal.